Ntabwo nzatonda, ntabwo nzatonda, sinzatonda. Dore hariya hejuru uwo hari ubona hose, hariya ni twa tubati bampaye, hariya turiya tubati nitwo ndyama munsi, noneho amazi agashokera amanuka inyuma ku gipangu, agashoka. Ni uku nyine nibereyeho, ni uku Mama, ni uku nibereyeho. Ugiye witeka wenyine niwe ubizi, nawe ugiye, njye ntabyo nzi. Birakabije. None bidakabije? Birababaje. Urambonera nabigenza gute koko? Akenera kuyisakara nyine. Ndakubwiye ngo kino kibambasi cyose cyose, iyo imvura iguye kiranyeganyega, naho hararoroma n'amamado. Hari ahantu buriya hariya harimo igiti, hariya hirya harimo igiti cyariwe n'imungu, cyaracimbitsemo hagati hano hejuru, hano hariya hejuru hagiyemo hasi, haradebekamo hasi. Nambaye umuntu ngo nasakare, aravuga ati ahantu mpuriye nagira gute hano hajyamo. Umuntu uzayuriye hejuru. Yure yashatse kugira ngo yurure hejuru ngo hasakare, arambwira ati gese harimo igiti, iki gitarutuku cyo hejuru cyaravunitse, kivunitse, arambwira ati gese nshobora kujya hejuru y'inzu yawe, ati wowe kizakugwaho wowe wenyine. Aranyihorera nyine. Sha, ni ukuri ntabwo umuntu watinyuka kujya hejuru agiye gusakara, ibi biti byamugwa hejuru. Reba kiriya kigiye gucikamo. Icyo urabona ko cyaratsimbutse neza neza neza, ni ikintu gifashwe ni ayo mashyiga yonyine. Urumva ko se njye nkabura nayo. Cyaracibutse kizakugwa hejuru. Aya mabati ubona ari hano, buriya ndyama munsi y'ibati, umutaka nawe nemeye ndawugura nywushyira kwehe ku gitanda kugira ngo mbashe kugira ngo ukarara witwikiriye. Nkarara nitwikiriye, harava igitaka, ibiriya binonko bikamanuka, byamanuka nkabitora, nkabikura ku gitanda nkabimanura, nanjye nkabyuka, nanjye nomongana njya gushaka imibereho. Sha se wagira ute? Nkabyuka njya Ko utarekera aho? Ntabwo narekera aho. Ntabwo warekera aho. Nzi nabigenze gute mu Urekeye aho ngaho se wabaho? Ntabwo nabaho, ntabwo nabaho mu mateka, ntabwo nabaho, ntabwo nabaho ngo bikunde. Ubundi iyi nzu iba yarubatswe kera. Iyi nzu iba yarubatswe kera. Rero nk'utu dukara mba nashyize hamwe kuba kugira ngo ncuruze ndebe ko nabona udufaranga tw'itsinda, ncuruza nkadandaza. Ahubwo urashoboye. Urashoboye, nta kuba utagira. Njyewe reka mama, kuri mama tesi ibyo wowe wantuye inzu, watunze umuntu ndetse nkajya mbona mbonye inzu, hano mbonye inzu. Menya nahita njya gushima umwana ko mbonye inzu. N'inzu uzayishima. Ni ukuri kw'Imana pe, hanyuma yaho mbonye inzu, mama tesi nkaba ndayibonye. Mana, umenya nahita nararambye nabuka ndamuhera. Uzayibona, uzayibona, byihorere bizikora. Bizikora. Niyo nk'utu dushyimbo nabyuka nirukanka, abyuka nkadusiga. Ugasiga utwanitse. Agasiga hasi ugenda. Basi rero kubona umuntu wanjye rero koko mu by'ukuri abantu bakavuga ngo ningure, ngo ntugurishe. Umuntu ukugira inama yo kugurisha we bakohereza? Mbabwira ahantu yanyohereza ngo cyangwa nzajye gukodesha, navuze ngo kugira ngo uzajye gukodesha, jyaho kugira ngo si ukubera mwana babwira Inzu hano agahanga. Nyine kugurisha. Ntubona? Kandi abakene bandi ntubona? bose babura. Uru ruhande, uruhande rwa hano, ntubona? Reka nze. Uru ruhande. Reka nze. Ahangaha umuntu arareba nijoro impamvura. Leta ari gusanga mu nzu. Ihita imva. Uranatetse. Aya ni umubyeyi uhari utetse hariya hose hose, ubona ni ibinogo biragenda, izuba rikansanga mu nzu. Ngo ibona gutya avuga ati mama Gatabazi afite inzu. Nyine ntibabona utaha mu nzu se, ukaza ukayihinamo ukaryama. Nkitwikira umutaka nkaryama, nk'aya amabati buriya imvura iragwa agashokera ku nzu, nk'aya aho ngaho harimo ibinogo, izuba rirava ryava barayicukuye naka nako nkabona ni imyobo yonyine. Ikibazo sha. Guhagarara. Umugabo kwibona gutya inyuma, kwibona hano imbere ni sérieux. Kwibona hano yaho ndyama, mwenge dore bimeze gutya, urasamye. Harasamye. Harasamye, ni harasamye, izuba riho rimusanga munsi y'igitanda. Nakora.